imetengeto nayisobanuye imvura nayisobanuye twatumwe n'Imana nimukore gutya na gutya na gutya n'Imana yadutumye nta n'umuzabataba umuntu uzabura umuntu muri station za police ajya gindera ngo umusimbura ari munsi y'ikirenge cye yamaze kumutegura we aveho abantu bamurinde nibamara kumurinda abana be n'umugore babe mu Rwanda amahoro genocide ngo ntizongera kuba kundi mu gihugu cy'u Rwanda ngo ndetse na Afrika yihama umugisha n'uwakicukiro uje nyure gahanga imyaka garani bavugaga irageze mutekereze ku ngengo y'imari y'imisoro y'abaturage mu bakamuramo bugiye gukongoka amarira yabo yageze kuwiteka abo bose bazi ko bisha abaturage bandi ku rutonde buri muntu abo yishe yegera umuryango we awubwire nije wakwitse uyu muntu kongere tubaye ikaze kuri mwese mukomeze gukurikira ibiganiro byacu tubagezaho gatanu kuri gatanu kandi turabakunda cyane abantu mwamaje gukora subscriber mwiyandikisha muvuga muti reka ikiganiro niba bagishyizeho tucyakire duhita tukibona hanyuma nimwe bagirwa no gukora kuri iyo nzogera kugira ngo mujye mubona notification cyangwa se akantu kabamenyesha ko hari ikintu dushyize kuri YouTube kugira ngo ubu wa mbere cyangwa se niba udafite n'umwanya nuza kureba kuri email yawe uze kubona ko hari ubutumwa twakoherereje bugaragaza ko ari ikiganiro gishya twashyizeho hanyuma rero nkuko dusanzwe tubibakorera tukagira ahantu hatandukanye tubashakira amakuru tukavangavanga imiti kugira ngo tureke umuti wakora umuti kandi uvura buryo urasharira ntuzagire ngo umuti uzakuvura uzaburyohereye kereka iyo bayiha abana kuko burya nabo baba bafite ubudahangarwa bw'umubiri busa nkaho bwigiye hejuru bubafasha kugira ngo batahura n'indwara zitandukanye ariko nyine umuti uvura urasharira niyo mpamvu tubuvangavanga rero kugira ngo uryana ari kuryana uvura hanyuma rero nkuko mubibona kuri kamera yo mu Mavu TV online turi kumwe na Barafinda Sekikubo Fred muramumenyere ku Mavu TV online turaganira bitandukanye inshuro nyinshi tugonda kuba turi kumwe nawe akatuganiriza akatubwira imigabo n'imigambi ishyaka rye ruda akatubwira impamvu nyamukuru ziri mu zatumye ajya yiyamamaza so ibyo byose turabikora kugira ngo tubashe kubagezaho ubutumwa kandi iyo babuduhaye rwose turagerageza tukabikora tugakora ku buryo mubasha kubona ibibakwiriye ibiza bituma mubasha gutera imbere bituma mubasha kugira ngo mubashe kwiteza imbere bityo rero turi kumwe na Barafinda Sekikubo Fred kuri kamera yo mu Mavu TV online nagira ngo ababwire uko ameze muri iyi minsi uko ahagaze naga ari igihe kinini gishize ari kuri kamera yo mu Mavu TV online ukuntu mpagaze mpagaze nk'uko mwadusize cya gihe Musoni Agostini n'umuhesha w'inkiko w'umwuga uko bahungaga kamera y'Umubavu TV bashizeho abacyuba bakozi barimo kudufungira inzira bashishikaye babona kamera za Mubavu TV bagahunga ubwo rero kuva icyo gihe twongeye tubahaye ikaze Mubavu TV kuba mugarutse noneho kureba uru rukuta bubakaga icyo gipangu bakigezeze iyo ubiyetegereze se ubona ari nkabiri umenyereye ibifitiwe ibyangombwa uko byubakwa ubonye itegereze nawe urebe nimba ariko byubakitse urumva ko babigize birebire bashaka kuzashiraho imishoro hejuru bahite basakariramo inzu bayizigiriza abapangayi kandi aho hose ari akarengane bakoreye Barafinda Sekikubo Fred bakunde bagurire isambu yabo yari ntoya bayagurire mu nzira ya Barafinda Sekikubo Fred bamutesha agaciro ngo bihesha agaciro ako gaciro wagira ngo ni ka kandi batwiraga mabakurambere nimba baracanye mwisekuro rero bakurambere bakabahagurukana bakaba baraje kuduhemukira barihemukira kuko twe dufite ubunararibonye mu karengane bafite ubunararibonye mu guhemuka
bityo rero bazakirana n'akaboko k'Uwiteka bazaba bambarira. Icyo ni kimwe cya kabiri. Kuva icyo gihe Mubavu TV wadusura ukagenda, mwakoze neza, mutubariza ribu ku byishimo twa byacu twarabimenye. Muri Amerika barabimenye, Isirayeli barabimenye, Ubwongereza barabimenye, Switzerland barabimenye, Narasika iriya hejuru ku ikarita y'isi igihugu gihera onya barabimenye. Isi yose ubu twayigize umudugudu, yabaye umudugudu. Mubavu TV online wagezeze amakuru. Twarabatumye, ntimwadutengushye, niyo mpamvu tubahaye ikaze nanone. Tubongeye ikaze, ubugira kangahe. Murakoze cyane. Madamu Barafinda First Lady, nkuko akunze kubigarukaho cyane, twagira ngo utubwire nawe umeze ute nyuma yuko tuganiriye, katubwira amwe mu makuru atandukanye watubwiye ubushize. Natwe turaho turakomeye, twabonye turya bonane neza na Noheli. Ni iminsi turacyari bazima, twishimiye rwose n'uko abana batsinze mu mashuri, bakaba n'abana bariho bayiga bari bazima. Ibyo turabishimira Imana, kandi n'Abanyarwanda ko bakiriho, imvura itaradutsembatsemba. Dore imvura yatubereye akaga muri iki gihugu n'Afurika yose, ndetse abantu bose bararira. Ariko ikimbabaje ni uko ibiciro byo mu Rwanda byiyongereye cyane. Nicyo kintu navuga kirashinge Abanyarwanda, abantu bose ku maduka ibintu byarazamutse, ahantu hose ku masoko ibintu byarazamutse. Kandi ikintu kibabaje ni uko bizamutse, imyaka yarapfuye kubera imvura, kandi bikazamuka. Bamwe barasenyewe amazu badafite aho kuba, n'amazu yari abatunze yose barashyize hasi, kandi batarubakiwe n'inzu wenda babashyiramo kugira ngo wenda babahe n'izo ndishyize akababaro, ntago barubakirwa. Ubwo rero ibyo ngibyo nabyo nta karengane, kuko njyewe ntago njya nkunda kwishima mugenzi wanjye ababaye. Iyo mugenzi wanjye ababaye ntago nakwishima, sinavuga ngo njyewe nishime. Kandi harimo abababaye, harimo abarira, nubwo bavuga ngo batabaye abantu, ariko nuko baba bataganiriye na bariya basenyewe ngo bumve amarira bafite. Usanga umuntu avuga ati se kuki batavuze ngo wenda niyo bari kubasohora, ariko badasenye ikintu cy'umuntu yiyubakiye, burya kiba gihenze. Cyangwa se kuki batabafashe ngo babubakire, kuki bategeka abashoramari bakababwira ngo mugurire abaturage. Abaturage umushoramari akaza akagurira umuturage akaguha amafaranga ushaka, urumva bitewe n'agaciro k'ahantu hawe nawe wiyubakiye cyangwa waguze, bakaguha amafaranga. Umushoramari we hari igihe atanga n'amafaranga akakungura, ukajya noneho kugira gute, kugira nawe ahantu ugura bitewe n'ayo mafaranga baguhaye nawe, kuko baguha amafaranga yakuviramo ikindi kintu. Kuki bo batabikora nkabo? Hanyuma kuki bo baba babashyiriyeho amategeko yabo? Kuki leta ahubwo ifite n'amafaranga, kuki itubakiye abo bantu ngo babubakire, nyuma babimure babahe izo nzu, noneho bavuga ati reka tuyasenye kuko abaturage bacu ntibagifite, ntibafite mbese ntago bagenda ngo banyagirwe. Ariko uzi gusenyera abantu, warangiza abantu bakarara banyagirwa, cyangwa se abana bakica imbeho ikabica. Abantu bavuye ku masoko nka ku murindi, ndavuga nk'urugeri wacu, abantu babibonye nibo baje bavuze induru barira ati ibintu biraha hepfo ku murindi ni nka bya bindi bya 94. Ati aho abantu bagusenyeraga inzu reba bagakubita amapiki baje kubasenyera ngo saa moya, abantu bava ku isoko hariya ku murindi baje babasenyeye babatunguye. Bamwe basahuraga ibintu bavana mu mazu, abandi bariho bakubita amapiki, induru zivuga, ubwana butengurwa, abagore bamwe n'imbabura ziriho zicumbeka, bari bwo bari batangiye guteka.
ese abantu babibonye bavuye ku isoko nibo baje bavuga ati musengera abantu bahepfo barimo basengerwa ati ibi ni wagira ngo nta igihugu kigiye cyongeye kubamo intambara ati mana watari ko mana ati ngoma nizimwe reba kugira ngo abantu bagende bavuga ati ngoma nizimwe kwera ibintu bibaye urumva ariko ibyo byose nje niyo nakubwiye ngo umugabo wanjye afunze ibyo ntibyantangaje bitewe na experience maze kubona ku kiremwa muntu ntago byantangaje njyewe nabonye abafungwa mbona ikintu bimeze mbona ikintu bahotera umugabo mbona ikintu aje ameze kuryama byaranze kwicara byanga mwanika kuzuba nongera mwanura yarabaye umuhondo ndavuga ngo aba bantu nibo bantu bashutse abantu ngo baje kugira gukuraho ibibi aba bantu guhotera umugabo wanjye bimeze gutyo ndetse n'umuganje azambwira ibintu byose nabo biburera babahungu azambwira ati hari abana ba nasize muri gereza biburera ariko abo bana imana izahana abano bana ati nubwo nanjye nababajwe ariko abo bahungu biburera batumwe bavumbwiye ati babwira abantu ati twatumwe n'Imana nimukore gutya na gutya na gutya n'Imana yadutumye abahungu barabakubita ngo baje bameze nkuru abati rushinge urushinge ubwo ubona urushinge ni runini kuri aba bahungu kandi barabahungu banini bari ibirayi kabisa ati ariko baza ngo Imana yabatumye irababwira ibajyana mu rwiro kubwira Paul ibyo yababwiraga ibabwira bamubwira ngo Imana yarabatumye ngo barangira babwira ngo igiye kubica nibanga kuyivugira ngo na yegure aveho ariko abanyarwanda batazongera amaraso atazongera kumeneka muri kino gihugu ngo umusimbura ari munsi y'ikirenge cye yamaze kumutegura we aveho abantu bamurinde nibamara kumurinda abana be n'umugore babe mu Rwanda amahoro genocide ngo ntizongera kuba kundi mu gihugu cy'u Rwanda ngo ndetse na Afrika yihama umugisha ikindi uko yamubwiye umuhungu w'Iburera barakubita ngo haza no mubikira nawe barakubita kandi nawe avuga bimwe n'uwo muntu haza n'undi muhungu mbese wazaga avuga iby'Imana kugeza ho umugabo yarabimbwiye nkabwa ati nuko wenda buri bamutocarinze buri wasanga wenda bamujahaje gutyo nyine kwa gacinya ariko njyewe natangajwe naho n'ubundi n'abaganga babimbwiye ukuntu ngo abantu batumwa ngo kujya kubwira Paul ibintu ngo babajyana bakabavura ngo hanyuma ibyo birwara ngo bavuga ngo ni Imana ibabwira ngo ibyo bintu bakabivura ngo bikabashiramo urumva ko bajyana abantu kubatera imiti kugira ngo Imana itongera kubavugiramo urumva ubwo bwicanyi ndavuga nti ni muri serious ibyo kuko murabikora ati buryo yuvuze ngo Imana irakuvugisha tugutera inshinge bigakira umuganga baganga niye ubwo se muvuga ko mubavura iki ngo ibyo bijwe ngo buri ngo bibari busazi butangiye kubazamo ngo babakumva ngo ni Imana ibavugisha ngo buryo ni ubusazi ngo ni imiti tubatera ngo ubundi ngo ibyo bijwi nibongere kubyumva ngo tukababwira ngo ibyo bijwi muracyabyumva ngo hoya ngo ngaho ni mwitahire ngo ubwo murakize n'umuntu aravuga ati bwe se wacecetse urumva abantu bana ari serious bafata abantu bakamamugaza ngo barimo baratera ngo Imana ngo iceceke mumuntu ati ntago Imana iba yashice ahubwo uwo muntu nawe aba yababajwe akicecekera ntiyongere kugira icyo ababwira ubwo se wakomeza umuntu yakuvura ukakomeza kumubwira ngo Imana yavuze agutera inshinge utazi kandi hariya ntabwo ari ukuvuga ngo baba baraho ngo batuze babateraho amapingo nayo ni gereza ku makuru dufite ubu ngubu babateraho hari ibishene birebire n'inkingi zibayo babateraho ibiziriko by'ibishene birebire nk'ibiba kwa gakinyi urumva rero n'ubundi ni gereza babiriza ku ruzuba ngo ahantu mu gipangu kidasakaye urumva uruzuba runini rukaze cyane rukabakubitira umwo babahindamo kuva saa kumi n'imwe zo mu gatondo babasohora bakirirwamo imvura yagwa izuba ryava bakirirwa muri icyo kibuga urumva bakituma umwo bakaba umwo urumva ukuntu babagaragura mu mwanda
bakabaroga bakabahumanya ubwa bapfa bagapfa nyine nk'uwo mwana wo ku Gisenyi haryango yakubwiye ngo iki dapor first lady hari uwo bahuye bashimuse ku Gisenyi baramushimuse baramushimuta ngiye twaraganiriye arambwiye ati ngiyewe banshimuse nkora muri Rwanda Revenue ku Gisenyi ati barangije banjanye ku kigo indera ati na bara ati bimodoka yaraje ya double cabine y'umweru iparika ku kigo iwacu ati aho nkorera ati barangije baravuga ngo runaka ngo turashaka runaka nimumuhamagare runaka azi hano yitabe ngo baragenda barambwira ati eh uwo ngo abakozi babo barambwira ati eh sha ubonye commission mwana wongeye wariye eh asohoka abantu bo bagenzi be bazi yuko ngagiye ngo yiboneye ngo commission ubwo ngubwo ngo baramubwira ati uri tiyari ndangamuntu yawe arabyeye ibyangombwa eh ati jya mu modoka tugende abandi bagira ngo agiye kukazi baraza bageze mu nzira ngo bamukubita intuza bamupfuka igitambaro ngo cy'umutuku araza ngo sinzi ikintu ngo yakomeje kugenda aravuga ati hano abantu batsindwa wo abantu barashimuse ko nuba abantu bavuga ngo abantu barashimuta reka nge mbanze ndebe ngo sinzi ikintu yeguye guca amaso agiye kubona ngo arahengereza gutya abona ni ku giti cy'icyoni nibwo avuze ati bano bantu baranshiye muse we ati ubu se ndabigenza gute sindi bu telefone turi kumwe ariko reka ndebe amaherezo yabo ubwo ngo baramujyanye bamujyana indera bamukuramo inkweto ubwo barangije cya gitambaro bakimukuramo bagiye kugera baravuga ati ngo babwira abaganga ngo uyu ni umurwayi wacu ngo ararwaye ngo mu muvure ngo yasaze ngo yadukubita guranga ibikinga akavuga ibintu byinshi ngo akavuga ngo azubwenge ngo ibiki n'ibiki ngo ni uburwayi ngo ngese yasaze mu muvure ni mu muvure ubwo nyine umuhungu ngo baramubwira ngo nakuremo ipantaro ngo meseti ingiye nkuramo ipantaro ngewe mu yankuramo ipantaro kubera iki ati wewe uri umurwayi rega ati burwayi se ngiye yuko nta kuva kuva no mu rugo nta burwayi njya numva ati mperuka no kwivuza kera cyane nje nta burwayi mfite uramwe ati wo yati wewe nuko utabizi ati buri yati ni uburwayi bufite ati wewe turabikuzura umurwayi ubwo ngo nabo baganga burumva ko baba babiziranyeho uwo bazanye bakuyemo inkweto bakamubwiye bakababwira ngo uyu ni umurwayi wacu kuko nabo urebye abo bantu nashobora yavutse abure ubona ari abacyo ati na abapolisi iyo modoka zisi y'imirenge mbese ari umusivile wapfa kugufata akajya akakujyana bira mpango gutyo niza polisi ziriya z'amafimi nizo zibatwara cyane cyane cyangwa se baze bakamujyana ngo baramujyana ubwo yashidutse nawe nyine ngaraho atabarwa n'agatelefoni ngo yari afite hanyuma arahamagara ngo ubwo ngo bagiye ngo bongera batse imodoka ngo yumva baragiye arangije ntacyo yari gusobanurira abaganga kuko yari abasobanura ati ngiye sindi umusazi ndakora nkora muri Rwanda Revenue nta kibazo mfite ngo baranga nyine arangije abaho ngaho arangije telefona abakozi bakoranaga bavuga ati muntabare mumbwirira iwacu ko nashimuswe nda ahantu ntazi ndahabona abarwayi abantu batambaye baki ngo yaje no kubaza umuntu ati hano ndihe ahantu aba bantu bari bameze gutya niba ni hehe ni hano ni hehe najyanywe ati ko nge na zanywe n'imodoka ntazi n'abantu ntazi baravuga barababwira rero ati nindera ngo telefoni waba arababwira ati abakozi bakoranaga ati mwumva barire mumbwirire iwacu ko bashimuse ndi mu bitaro indera kandi rwose mumpuririze muze munkureyo munkurishe umubwire abaganga ngenda n'abasobanuriye baranga abakozi bakoranaga baragenda babikoze iwabo bagenda babibwira kuri polisi hanyuma baza kugira gute abakozi bahita ngo baza kumureba indera nibwo basobanuye abaganga barabahagama babaho umuntu arataha ariko se avuga ati amaherezo azaba yahe ati kandi ati ubwo ngubwo nagiyeyo nsangayo n'abandi banyeshuri bavuga ati ntiduheruka ni wacu ntago twahamenya ati usanga bamwe bamaze imyaka 20 barashimuswe ugasanga abandi bamaze imyaka 10 ugasanga bamwe ati ngewe bankuye ahanga sinkibuka ni wacu reka banzanye ndi umwana gucya bamunyite ngo ndinzererezi nkatangariza abantu babe banyarwanda n'abanyarwandakazi umuntu uzabura umuntu muri station za police ajya agindera
yaba tari kwa gacinya nibabe hariya kuremera kuri kuri etage cyabakaba buri kami baje bagenda indera umuntu wese uzabura umuntu ajeje n'abo bose mu ndaki baba bari mu buzuye ubwo se hari abarafi wagiye yoseho kubera iki iyo hose barahamfungi baje bamfunga amapinga amaboko n'amaguru bakanshira muri serikeyi bakanyinjiza mu miyobo y'amazi irimo amazi n'imibu ubwo se hari icyo basize nk'abari bagiye kunshimuta ejo bundi babaribu koko hari ahandi basize bashaka kujya kunyereka koko ko bari kwikura mu gacucu bishira ku izuba yo nimba ari bwo bwenge bakoresha ibyabo byaramenyekanye rubandi nkuru bayisamiye muri nani barabamenye ni nayo mpamvu ujye ubona bagendera mu modoka z'amafime bafunza amafime badatinyuka no gufungura fime kuko abazi ko uwo yagiriye nabi yamutera imbone akamuse kuva Zambia Lusaka ikigabo kinini cyari giturutse Tanzania n'umudamu we nawe nuwe yo mu majyaruguru umugabo bakamunyuzaho baba nyoze rusumo umugore n'umwana abana barabasigarana umugabo amunyuzaho bamujyana kwa gakinyi sinzi nimba barongiye kubonana ibintu nabonye niboneye mwarimu mpuzamahanga aya ni amarorerwa tugomba kuvura bano barwayi b'iki gihugu igihugu niyo mpamvu nababwiye kadukora umuti uyu muti ngiye gukorera u Rwanda uzigwa mu mateka ko nakiziza abanyarwanda bari mukaga n'abari mukaga n'abari gutegorerwa ibirongo bajye mukaga agatoki kamenyere gukomba gahora gahinnye abamenyere kugira nabi bagwiza ubunararibonye mu kugira nabi abagirirwa nabi nabo bagira ubunararibonye mu kugirirwa nabi ntibajye bagira ngo byarangiriye ejo bundi mvuye iyo ngiyo mu mazi abira naranatanze na kandidatire ubwo bambwiraga kwa gakinya ngo uzwi nandi twakwica tukanaga mu binogo bari bagiye kunyetsa baraza barakaye batatu uwari imbere ari urakaye gusumbya abandi uwari hagati arasuwari imbere agwa ku muryango amaraso atemba nsangamo muri serikeyi uw'inyuma abonye uwo hagati arasuwe imbere aguye nawe niko kumurasa ubwo hapfuye abantu babiri abo bambereye igitambo babyumve neza inkuru mwaba kwa gakinya murabizi ibyo ntibyikoze uwiteka niwe wabikoraga bityo rero abo baturage mwishi n'abo basirikare bapfa ibyako kageni n'umupolisi nabonye wari w'inzobe numvaga bamwita kazungu wowe ngo n'umupolisi yari umusore mwiza w'umugogwe namubonye hano mu kajagari baramuciye akaguru afite kamwe akandi baragaciye kandi bakababuza ngo ntibabivuge ni muri uru rwego nanjye bansanze aho mu kajagari hano ke Kanombe Nyarugunga imbere y'etaje bapariki imodoka zabo zo kwaga barambwira ngo wowe ngo ntuzavuge ngo biriya kuko navuye kwa gakinya mbabwiye ngo iyi hano hantu mpise University of Understanding mpise kaminuza yo kumva no gusobanukirwa bo ntibamenye ibyari byo bari bazi ko nemeye icyaha ko ndi umunyabwoba ko ndi mu kubarata kandi nababwizaga inyurabwenge nk'umusaza ukuri ibyo mpabonye ibyo mpumvishije byose imbere ya kaminuza ndumvishije ndabonye
ibyo mbonye ndabibonye ndasobanukiwe ubu mbonye inkuru ninjya kuyobora igihugu nzajya niyama abaza amfasha mu kuyobora igihugu ibyo bagomba kwirinda do's and don'ts bamenye ibyemewe nibibujijwe mu bibujijwe nibyo nabonye kwa gakinyi Na munu zongera kuhohotera umunyarwanda cyangwa ugana urwanda wese niyo mpamvu navuyeyo mbabwiye kwa gakinya nzasenya amagereza yose ibyo rero nibyo bashingiyeho bakuramo kandidatire yanjye kuko bamenye ko masesekaye ndarekura ndasenya amagereza nyure abantu bose bari muri gereza nibwo bwo babangiriye bahame hamwe ahubwo bari kugira amahoro n'idembe ari uko yo bandeka nk'iyamamaza nkarushaho kubafata neza mu buryohe bw'ibihekane naho ubu ngubu imyuzure batigeze babonaho igiye kuba sura isura igihugu cy'u Rwanda cyose imitingito batigeze bwumvaho iri hejuru ya 11 babiteze inyubako ndende bubatse zose zizajya hasi bazakindaro muziri abasenyaga basuzuguraga ngo ni nyakati zo mu manegeka no mu bishanga nimwo uzasanga baka indaro ikindi bazahura n'ubusimba bugiye kwibasira imyaka hakurikireho inzara n'ubukene Kubera banga no kubwira amahanga ngo atabare azana ibyo kurya bihagararaho kubusa kuko bo bafite ibyo muri ame shop nibindi banyaga baturaje batembereza imyenda amavoka byo kurya byose nibyo bibatunga iwabo kubera baba bibanyaze ko ntari numva cyamunara y'ibyo banyaze abatemberezi abo bacagwa Abo budutaro ko narumva ibyo babanyaga cyagwa cyamunara yabyo ikorerwa mu kihegihugu babijyana mu Bushinwa ibyo re ni byo bitunga izo mpunga abanyaza umutekano kandi zinabihemberwa no kuvuga amafaranga barya uzabarebe nibazashira n'uturaso ku mubiri nababyibushe bazananuka bahereye mu bwonko nibazongera kugira ubwenge n'ubumenyi nabuke bafite Imani zabubaka imihanda ya kaburimbo biratanye imivu y'amazi razi bitwara ibikukumbe bagire ngo iyo mihanda ntibigeze bayikora uzareba umuhanda wa kumurinde ujya muri FPL headquarters Rusororo bawubatse wa beto ngo uzamara imyaka 200 irashize ko bayisenye itararangira iyo myaka haba n'imyaka 8 ntiragera icyo ni ikimenyetso Nuwa kicukiro uje nyure gahanga imyaka garani bavugaga irageze mutekereze ku ngengo y'imari y'imisoro y'abaturage mu bakamuramo mu banyunyuzamo balance isigaye ku byo mwanyuruze mwajyanye kubaka mu mahanga mukayubakamo imihanda ituzuza ubuziranenge nayo idafite uburambe isuri giye kuyikunkumura iyirangiza indwara z'ibyorezo zigiye kuvuka kubera iyi ngoma nakihishe muri iyi ngoma abanyarwanda batishimiye n'abagana u Rwanda n'abazanwa mu Rwanda bashimuse amarira yabo yageze kuwiteka bityo rero abo bose bazi ko bisha abaturage bandi ku rutonde buri muntu abo yishe yegera umuryango we awubwire nije wakwitse uyu muntu nibyo bizamuhedembe n'umugore we n'umugabo we n'abana babakomokaho n'abozukuru bitari ibyo bagiye gusubiranamo ubwabo nta muntu wari wabakoraho bitsane bahigane imbere mu gihugu bahigane no mu mahanga hose mbere yuko bamara abo bahiga ntibazabamara n'abana imana yaremye bavutse babasanga baravukana barakurana ariko ntibazamara uwo bita umwanzi wabo
bibyibagirwe nkuko bibagiwe amabere yabanyina ubwo bonkaga hari numwe cyonka bayavuyeho ubu nibo bonsa kubwiyo mpamvu ikomeye cyane inkongi z'umuriro zigiye kwaduka mu nyubako bitaga ngo zirakomeye amasoko n'ubukungu burimo n'ubukire bitaga kwa ari ubukire ubukungu bukongorera banyirabo bugiye gukongoka inkuba batazi zigiye kubasekura zibanure imodoka biratisha bazaba ari mu muhanda imivi turuka hirya heno zose izitware ugire ngo ni bibiriti bireremba kumazi abazaba muri izo modoka nta n'umwe uzakira bazasigara berekana amafoto n'amavideo yabo n'amazina yabo bazamera nkaho batigeze babaho ingaruka zizaba kuba bakomokaho bazitege nazo imetengeto nayisobanuye imvura nayisobanuye birumvikana izateza imyuzure gusubiranamo civil wars intambara zo gusubiranamo hanyuma panic wars intambara zo ku nzego mpuzamahanga abakabaye baza kubatabara nabo bazaba ari mu byago bikomeye cyane nta n'umwe uzabatabara kandi uwo bahohoteye naza azaba afite ingufu batigeze babona